Thank you. Ufite imyaka ingahe, mfura? I'm 25. 25. Kuba uri kubitekereza ukuyeho 2. Ntabwo umwaka urarangira. Birthday ya 25 iri vuba? Mu kwa 10. Mu kwa 10? Yego. Okay, so uri single? Single and searching. Okay, ibyo tugiye kubirebaho bikemuke. Urifuza umusore umeze gute? Ndifuza umusore unkunda ariko utankunda cyane. Yego. Sobanurira. Yego, umusore unkunda ariko atari wa musore unkunda agakabya. Yego. Atabigira intambara? Nabigira intambara. Ikindi Witonze, abantu twaba ngo wa musore ushobora kumenya ko wenda wagiye gusura undi mujama. Akagira intambara. Ntafuhe, wowe ushaka uzajya uhita uvuga ati: "Baby, naribi cya mbere se soko uri umuntu mukuru twahuye ukoze." Yego. Nta Kuko njye nta gahunda yo gushaka mfite. Fura. Njyewe nshaka umusore dukundana, tukajya nyine twirira ibinyoni sometime. Ibi? Ibinyoni byumve, ibinyoni. I don't know. Vutu. Vutu, ibinyoni vutu. Yego, njyewe rero uwo niwe nshaka. Mwese kuki mwese mfura ko kuri umukobwa mwiza, kubera icyo udafite gahunda yo gushaka? Hoya. Ntabwo nashaka kuri iyi myaka kubera ko Imyaka, ufite imyaka? 25. 25. Yego, ntabwo nashaka aka kanya kubera ko ndacyakeneye kubanza nyine kumva icyanga cy'abagabo ko kimera, haracyari kare nyine tu. Ufite Ntabwo aba ex bangahe? Nka batanu, batandatu gutya. Ese ubwo aba ex batanu icyanga ntiwacyumvishe koko, mfura? Hoya, njyewe ntabwo ngombera ngo dukundane. Yego. Abo ba ex batanu se mwari ibinyoni? Cyane. Bose? Yego, ko None uracyafite inyota y'ibinyoni? Ubwo ntangiye. Wumva basi wenda wumva uzashaka basi? Yeah, nzashaka. Ko igikote ryo kuza mu bukwe bwawe ndaribika njye. Njyewe nzashaka nka 2030. 2030 uzaba uri muri 29, usatira imyaka 30? Yego. Reka tuze turebe nimba hari uwo musore ari buze kuboneka, sibyo? Yego. Alright, Pop Balloon Magic Match Rwanda, turangije introduction yacu, abakobwa bamaze kutwibwira. Ndizera ko umeze neza aho uri, aho wicaye muri salo, aho dukurikirana.